Buno buso burenga 2000 kuri miliyoni. Uretse banza ubereke view y'amazi, banza ubereke view y'amazi ahantu turi. Uri kubona ko hano hantu turi ni ahantu heza cyane. Muri kubona iriya view, muri kubona ko ikiyaga cyose cya Kivu turagifite neza neza 100%. Muri kubona ko ahantu turi ni mu cyanya cy'amahoteli. Gadi, watubwira? Yes, reka mbabwire, hano nta byinshi byo kuvuga dufite, gusa iki kibanza gifite ubuso 2000, cyakisesinga kuri view yose y'ikiyaga cya Kivu nk'uko Divine yatangiye abibabwira. Kandi iki kibanza kiri muri zoning yarangijwe kwa updatinga ku buryo bw'imyubakire, ni mu miturire. Hano ushobora guhita uhatura bigakunda cyane. Uri kubona ko nk'uko nari nabibabwiye, turi mu gice cyiza, igice ubukerarugendo bwamaze gufata indi ntera, ni igice cy'amahoteli nk'uko muri kubona kuri kamera. Hariya hepfo dufite, hano hepfo ni Heza Beach, hariya ni kwa West, hariya ni kuri Nirvana. Muri kubona ko ni ahantu heza cyane. Kuri miliyoni 80 zirimo ibiganiro, hano hantu harabahawe. Muri kubona ko ni ahantu hagari. Ntabwo twaherekanye hose, na banza ubereke aho ubuso bugarukiye kugira ngo bazaze bafite amakuru yuzuye. Muri kubona hano hepfo, hano hantu hose harimo bino aya masaka, hano hose hagize ute, hahinze hano hose. Yego. Hasi. Harahinze, harimo amasaka amaze kwera basaruye. Ni ukuvuga ko hahandi twatangiriye video ndetse n'aho kuri icyo giti umanuka, mbese iki kibanza ni kinini. Hejuru ahantu hicaye kiri ku gasozi, kuri on the top y'umusozi, ku buryo washyize hoteli byakunda. Hajya ikindi kintu washyira hano ni nk'ikihe, Divi? Wahashyira apartment, wahashyira moteri. Na resort. Na resort yahajya. Ariko se ni ukubera ko abantu bataza muri GC kwigurira ibibanza byiza, kandi tuba twabagereye kure, ahantu heza ushobora gushora imari bigakunda cyane, kandi ku mafaranga mu buryo makeya bwose. cyane? Barangira imbuga badushakiraho kandi. Uramutse ushaka kino kibanza, ushobora kutwandikira cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero uri kubona muri screen yawe, ndetse ukaba wanadusura ku mbuga zose dukoresha, haba YouTube, Instagram, TikTok, hose ni Gisenyi Komisiyoneri. Geraho urebe ibintu byiza tuba tubafitiye, haba amazu meza, ama apartment, hose ni muri Gisenyi. Harya ni miliyoni zingahe kino kibanza? Miliyoni 80 gusa zirimo ibiganiro. 80 tukaguha ubuso 2000, ubuso bwiza ushobora gushyiramo hotel, ugashyiramo resort, ugashyiramo campsite ya ba mukerarugendo, ukahatunganya, ugakubitamo udutente, ukajya itente kuyiraramo. Hano muri Brasserie bifata amafaranga atari make cyane. Reka dusoze. Ibihe byiza, turabakunda cyane.